Ni bande bari kurwana? Yeah. Mbese mbona imbunda 20. Mwese abadukurikira kuri Tubakumbuze TV Rwanda, kandi turabakunda cyane, turabubaha, muri abantu b'agaciro. Mukore like, subscribe ndetse na comment, turabakunda nk'uko bisanzwe. Turi kumwe n'umuyobozi w'Isezerano Company Limited. Are you sure? Yes. Turakwishimiye cyane. Umeze neza? Meze neza, nta kibazo. Meze neza. Ni ukuri? Pe. Ariko no umuntu mu maso uri kubibona, itoto ni itoto, dore iritama. Oya da! Ariko bari banyiciye. Oya, jewe ntundi. Ndabizi ubu nicyo ugamije Nicyo kumbaza. kintu naguhamagariye kugira ngo nkubaze akantu ku kandi. Oya, ubimbaze. Nk'umuntu M23 ifashe umujyi wa Goma uriyo. Oya, ntabwo irawufata neza ariko. Oya da! Ariko navuyeyo nimugoroba, aribyo ndi guhunga. Oya. Niho nari ndi gukorera. Banza udusangize ubuzima bwa mbere yuko M23 uhagera, Goma hari hameze Ntekereza ko hate? nageze i Kigali nka saa 3 z'umugoroba. Naciye Rubavu, ariko navuye Goma rwose impumeko ya Goma ari M23. Abaturage bayitegereje. Abaturage bari kuvuga bati M23 yahageze, ubona bayifitiye icyizere. Hari abo bari bagiye banyaga ibintu, ziriya ngabo za leta, bari kuvuga ati byibura ubwo M23 ihageze, tugiye ibyo dufite ntibakibitwaye. Ubona nyine bari kuvuga ati iyaba yari ihageze neza, kuko wabonaga ikiri ku nkengero. Ariko navuyeyo nta ndege n'imwe yemerewe gukandagira kuri kiriya Oya, kibuga ndabizi cya nk'umuyobozi uba wateze indege, kuba waje na bisi byantangaje. Hariya Goma nari mfite y'ubutumwa, nibwo nari naragiyemo. Ariko butari ubwa gisirikare da, ni ubwa ka kazi Ni kanjye. ubwa ka kazi kawe. Mba noherejwe n'Isezerano Kampani. Kampani. Ariko nkavuga ni sinjyanwa na kimwe. Ndareba umutekano umeze ute, aba bahungu bita inyeshyamba, nubwo ngewe iyo nkurikije icyo barwanira mbona atari inyeshyamba. Ntabwo ari inyeshyamba. Kurwanira uburenganzira bwawe. Ubundi ni nayo mpamvu bari gutsinda. Iyo urwanira ukuri, Imana ibigiramo uruhare. Ikibazo cy'amatsiko: ese koko abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda hariya muri Goma n'ahandi, kuko M23 mu itangazo yatangaje, iyi AFC yavuze ko ije kubohora abaturage ba Goma, koko hari ibikorwa byo guhohotera abaturage wajyaga ubona nawe urebye? Bavuga Ikinyarwanda, bariya ngo bavuga ngo ni Abatutsi b'Abanyekongo. Ariko ngewe ikintu nabashije kubona, Goma abenshi bavuga n'ururimi rw'Ikinyarwanda. Rw'Ikinyarwanda. Ariko none ikintu nabashije kubona, hari aho uri kugera bigasaba kuvuga bya Biswahili byabo Na rya kugira ngo ubone ringa. uharokotse, na rya ringa. Ubundi ukongera ukabona ba bahungu, wageraho nyine ukavuga Ikinyarwanda. Urumva Goma isa nkaho irimo ari ingabo z'igisirikare cya leta zirahari, FARDC. Ari n'iza M23 zirahari, ariko ukabona M23 niyo ifite imbaraga, kuko nimba ivuze ngo ikibuga cy'indege kiragihagaze, bakomeje gukubitana n'imodoka za UN zirukanka, nizo najemo ntabwo. Oya da, nawe Bampaye lift. waje muri ziriya za UN? Zimwe zagiye Rubavu, abandi bari i Kigali. Nabibonye. Naje muri zino za UN, nababwiye ntidutahe, ni abana beza, ariko bavuze ati bariya abahungu nituguma hano ntabwo bari bwite. Ese ko wahunze urugamba? Ntabwo ari urugamba narindi, akazi narindi gukora. Bambwiye ati bugiye tubanze tuhashakire amahoro, uzagaruka biriya birombe by'amabuye tubipime, tubipime. Turebe ko birimo za kasegere, za korota, ariko mu buryo bwemewe. Mu buryo bwemewe. Cyane rwose. Tubwire abantu ko ufite kampani ipima ibibanza, ibyo birombe iby'amabuye. Ibyo birimo amabuye y'agaciro. Buriya uzi kubipima. Wabonye nk'agakeregetwa ukavuga ati saha ahantu harimo amabuye, ukampamagara, hari ibyuma njya nzana. Hari igihe mu kanya turi bunabyeditinge, tubyereke tubereke hano kuri kamera, ubundi barebe ubundi. Hari ibyuma. Sezerano Kampani ni kampani ngari cyane, ku buryo hari ibyuma upima. Twagiye aho za Goma, za Nairobi, hose muba muriyo. Mu Rwanda, ariko burya niho hambere. Ariko se ahantu nkubaze. bita i Bugesera ubundi cyangwa Kigali, aho hantu niho hantu ukunda kuba hari akazi cyane. None se nkubaze, koko mufite ibyuma mushobora gutereka ahantu mukamenya nimba hasi harimo korota, zahabu cyangwa agasegereti? Ariko se ubu naza kwikina kuri kamera? Nawe nzi koko. Tubariza abaturage wowe. Genda kuza. Mba ngira ngo abaturage barusheho gusobanukirwa cyane. Hanyuma rero, ukurikije uko wavuye i Goma hameze, mu by'ukuri umuntu udukurikiye akeneye kumenya Goma ntawe wavuyeyo. Hari abantu hari abari gukabya ngo abantu bapfuye, ngo abantu barashwe, ngo wazarendo zirimo zirasahura, mbese abantu bari gutangaza amakuru ariko nkawe uvuyeyo. Njyewe ikintu nabashije kubona, cyane ko nta munsi Ntihari, ubasha kuko njyewe i Goma, urumva nta masaha 8 ashize mvuye uvuyeyo. Ukurikije igihe naviriyeyo n'igihe nagereyeyo, koko hari ingabo za leta uba ubona zitereye icyizere. Mu kwitera icyizere, ziraza zasanga uri umuturage ufite inka bakayitema bagatwara inka, zasanga hari udufaranga ufite mu nzu zikadutwara. Ariko ukabona zimeze nk'iziri kwiyahura, zicunga, bakumva n'ikiyoni kivuze ngo M23 igira amanyanga menshi, wasanga ari isasu. Wasanga ari isasu. Ariko ugasanga abaturage, abantu Goma, bariya abaturage wabonye amashusho y'abantu bameze nk'abatemaguwe cyangwa Barashwe, hari uwo nabonye Ariya barashwe, mafoto yose hari uwo nabonye wagiye barashe mu kaguru. y'ibikomere, Abazarendo. abagiye bapfa. Hari abaturage bahari i Goma. Abaturage bahari i Goma nabo nabonye batoroshye. Ingabo za leta ziri kuza kubasahura, bakagerageza kwirwanaho, ariko urumva kuko bo baba bafite wenda ibikoresho bya gakondo cyangwa se amaboko yabo, rero bo bakaza bafite nk'imbunda, bagira ibyo bakwaka wabibima wihagararaho, ugasanga baraguhemukiye. Ariko nanone ikindi, ugasanga no kwihagararaho byibura bari kuvuga ati M23 twamenye yuko iri mu birometero bike, ni nayo iri gusa nk'iyoboye Goma. N'ubundi. Ariko noneho izo ngabo zikirimo, nubwo ziri gukora, ziri kubikora zigenda. Ni nko gusahura. Zigenda. Ni ukuvuga ngo ziri gusahura. Ariko mu masaha hari umuhungu wanjye mfiteyo, mu kanya nibidukundira ndaza no kumuhamagara mu kiganiro, tumubaze uko bimeze, kuko wariyo ari kuri terrain, twumve nimba yabashije kuba wenda we yahunga, nimba igihe cyo guhunga cyageze, cyangwa se nimba abona hakiri akazu yazi ku buryo atahunga. Ariko mufiteyo, nibidukundira ku buhanga bw'ibyuma, turaza kumushyiraho atubwire uko bimeze. Ariko mu minota nka 20 ishize yari amaze kumvugisha. Ariko icyo nakubwira, mu kanya mbere y'uko duhura, hari umunyamakuru wacu wa Tubakumbuze TV Rwanda uri i Goma adusangije akavideo atwereka M23 yinjira mu mujyi Goma, abaturage basohoka mu mazu bayikomera amashyi, bayivugira, mbese wagira ngo ni ibirori wabonaga kuriya perezida wacu mu kwiyamamaza. Biba bimeze. Hari protocole zari zihari, abaturage bari bakoze hakurya y'umuhanda no hakuno, ingabo za M23 zinyuramo hagati bazikomera amashyi cyane. Hari n'aho nabonye baziramburiye ibitenge n'imisambi ziri kunyura, ziri kugenda zinyuraho, ziba ati mudutabare. Mbese ni nka kwa kundi Yesu bashashe imikindo bavuga ngo hozana, hahirwa uje mu izina Ameze nka ry'Uwiteka. Kadafi cyagiye agera i Nyamirambo. Aje ngo kuduha ngo amariba ya Yaduha amariba, aduha imisigiti. Yari yadusezeranyije ngo n'amariba ya Fanta. Cyane rwose. Nuko None nkubaze, mu nzira uva aho wakoreraga hariya i Goma, mu muhanda uza, hari imirambo y'abantu nk'uko abantu bari kubivuga yari yandagaye mu muhanda. Ese mu nzira, nk'uko bari kuvuga ngo umujyi uri gukontororwa na MONUSCO ndetse n'ingabo za M23, ingabo za MONUSCO mwaba waba MONUSCO zo twazanye nibyo nakubwiye, naje muri ziriya modoka.